Maruri. Aende mu gikari. Mu gikari. No mu kikoni. Uzajya no mu nkono. Oya. Umbare umubwire mwana wanjye. Uri mfura yanjye. Nge ntago shwa kwemera kuri ya mukobwa. Eh? Wikirageza mu muryango wanjye akaba umukazana wanjye. Negative. Ndabyanze. Papa nawe mama. Mu byukuri ndabuba. Ariko mumenye ko urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi ariko umugore mwiza umuntu amuhabwa n'uwiteka ariko ye ejo mwajya ngo musuze neza mugenzi wawe umufate mu gituza umuhobere umwana usa gutya haguruka muhoberane uti yeza kuzwe uyawe muhi ajya witwa simuto nise Mutoni wa se. Mutoni wa shema. Nibyo byari birimo. Aburuka muhoberane. Muhobere cyane ufate nkawe. Wala. Ikomere amashyi. Umwana muhobere neza. Terura kumaguru. Ariko data na mama kukibane. Terura kumaguru. Oya kare. Hari igihe uriya mwana wanjye mugire impunge. Imodoka zizamugonga. Wowe ugiye? Imodoka. None se imugonga gute kandi abana na bene se kandi tumutu. Ari kumwe n'abandi bana ariko nta kibazo. Uriya mwana afite ikibazo cyo